Mwongeye kwirwa mwe bakunzi b'ikiganiro Sky Show, kanizere ko umeze neza we mukunzi w'ikiganiro Sky Show aho uherereye hose ko umeze neza. Ndakubwira ni Imana ikomeze kubana nawe kandi ikomeze kuba mu byawe. So rero kuri uno munsi tugiye kugaruka kuganira se tumenye ngo kubera iki abantu benshi cyane cyangwa se ingero nyinshi cyane ziyahuza cyangwa se nabo dusanga twakagombye kureberaho icyitegererezo tukaba tubara abantu usanga benshi cyane barabaye addicted ku bintu bidafatika. Hari ibyo bita chess, hari ibyo bita alcohol, ibyo bita drugs, hari ibyo bita sex, hari ibyo bita iki n'ibiki. So rero usanga ibyo byose ari ibiyobyabwenge umuntu agira mu mubiri, mu buzima bwe cyangwa se mu mubiri wiwe, ariko ugasanga kenshi cyane by'impacta wa muntu wabyishuye. Rero kuno munsi nkuzaniye ku kintu tugiye kuganira, niyo nsanganyamatsiko ngo hayi kugira ngo se natwe twese twigire kuri abo bantu. Wenda ndagenda weza ingero nyinshi cyane zigiye zitandukanye zabo wenda twagiye tumenya, hari abatuvuyemo ariko hari n'abagihari, ariko bose ugasanga ni abantu nyine baba addicted cyane ku bintu bijyanye n'ibiyobyabwenge bigiye bitandukanye. Ureba ibiyobyabwenge ntabwo bishingira ku nzoga n'itabi gusa, n'ubusambanyi ni ikiyobyabwenge, n'urusimbi ni ikiyobyabwenge. So rero ni ibintu byose bishobora kuba byakwinfecta mu buryo bwa finance cyangwa se no mu buryo bwawe bw'umubiri. Ibyo byose ni ibiyobyabwenge bituma byibuza nta terambere ugera kuri wowe ndetse n'umubiri wawe utagubwa neza mu gihe uba warabyishoyemo. So rero kuri uno munsi ari byo naguhitiyemo cyane, wenda duhereye nko kuri ibi ngibi nagushyire kuri screen zawe kugira ngo tugende tumenya se hari step hano eshatu baduhaye. Hari izo uri kubona, hari zirimo za drugs, hari zirimo za alcohol, hari zirimo n'iza chess, ariko ugasanga ni ibintu nyine byagiye by'infecta abantu bagiye babyishoramo cyane. So rero kuri uno munsi tugiye kubana mu kiganiro ni Sky mwenyewe, ni ya Pablo Papito Pacino Makanati Gregasco Pisto. It's your back and sharp boy and boy, I know the shino the vane the crew. It's your shop boy the Sky Miss Move. Ubundi kugira ngo tujye dukomeza tubana nabwo no kubanza ukamenya ko ayo nayo ari amazina yanjye. So rero natinze katuhere kwino drugs tubivugeho. Kenshi cyane tujya dukunda kubona abantu bishora mu bintu bijyanye no kunywa ikiyobyabwenge cyangwa se bakunda kwidroga nk'uko benshi cyane bajya bakunda kubivuga. Drugs ntago ari kategori tubasangamo inzoga, ahubwo ni kategori y'ibintu bitumuka cyangwa se nk'ibintu ariko cyane nyine katubishyire muri kategori y'ibintu bitumuka, nk'abantu banywa amatabi cyangwa se urumogi, abantu banywa alcohol, abantu banywa shisha, abantu banywa cocaine. So rero ni ibintu byose dusanga muri drugs. So rero abantu benshi cyane bagiye bafata ama drugs bikagenda bibinfecta. Wenda duhereye nko ku ngubu ku muhanzi witwa Justin Bieber, niwe muntu navuga ngo biri kwinfecta ubu ngubu, kubera ko abo tuvugana abantu bose barabizi ko yabaye nk'umusazi, kubera ngo asigaye yirirwa anywa ibiyobyabwenge bijyanye n'ubwoko bw'urumogi aho gukora umuziki cyane. Ngo ni ibintu cyane birimo biramusubiza inyuma mu buzima bwe cyangwa se muri kariyeri ye, cyane yuko ngo umugore we byamurenze we akaka gatanya, kubera ko ngo yari amaze igihe kinini amwihanganira, ariko Justin Bieber we yaranze kubireka. Ariko umugore bigeraho ngo aravuga ati njye ndarekuye ntago nakomeza kubana n'umuntu umeze gutya. Reba ukuntu asigaye ameze, yari umujene ufite amafuresheri attracting buri mukobwa ari amafuresheri nyine, wa muntu uba uri proud yiwe muri societe. Ariko ubu ngubu bitewe no kuntu asigaye ameze nk'umusazi, asigaye yarabaswe n'ibiyobyabwenge, ubu njyewe nta kintu nyimubonamo, ahubwo baduhe gatanya, kubera ko nta kibasha no gukora inshingano nk'iz'umugabo, nta kita ku mwana n'iki. Rero ni ibyo ngibyo byashingiweho cyane, kubera ko navuga ngo ni divorce nayo irimo irarodingwa, aho umugore wiwe yavuze yuko akeneye amafaranga miliyoni 300 z'idolari, asaga miliyari 500 y'amanyarwanda. Nta mafaranga twumva mu nzozi bundi. So rero abagaba rero navuga ngo nabo kuba famiye itameze neza cyangwa se idahagaze neza, suko babuze amafaranga cyangwa se iki, ahubwo nuko drugs zatumye hagati muri bo hari igikuba gicikamo. So tukagaruka kuri ino step ivuga kuri alcohol niho dusangamo ibiyobyabwenge bijyanye n'inzoga cyane n'ibindi bintu byo kurya, ariko nabyo navuga ngo
birifitemo alcohol ukuntu ariko byimpakta umubiri w'umuntu. So rero ino alcohol ari abahanzi benshi cyane twagiye tubona cyangwa se muri ino showbiz yacu abantu twagiye tubona byagiye binanira kubera ko biyahuje mu bintu bijyanye n'inzoga, amarikeri cyangwa se za rufuro n'ibindi, ugasanga umuntu aho gukora akazi ahubwo asigaye ari focused mu kwinywera inzoga, bamwe zikanabimpakta. Abo tuzi benda nko muri Uganda, duhere nko kuri Jose Chameleone Jeune nawe mwaramubonye, aho navuga ngo uburwayi bwe yari yarwaye bwari bushingiye kuba ngo yaranywaga inzoga nyinshi cyane. Praso muri umuntu yarabitangaje aravuga ati Chameleone ni umuntu, ndetse n'umwana wiwe baravuze ati kabisa Chameleone ni umuntu wari usigaye unywa inzoga nyinshi cyane ku rwego ruri hejuru, aho baje gusanga imyijima ye n'ibiki byose byarimpaksiwe n'inzoga, ndetse bikaza kuba byanamuviramo kuba yaramara igihe kingana kuriya cyose ari mu bitaro, hamwe no kugeraho gupfa. Aho navuga ngo ikintu kijyanye n'inzoga hari aho usanga noneho mu nzira benda ugasanga umuntu ari kugenda agwagwana apaguye wenda nko mu muferege kubera kunywa inzoga, ugasanga zise zicurika zigeze mu bwonko kuma umuntu yirenze. So rero hari abahanzi benshi cyane bagiye bananirwa akazi, bamwe bakicwa nazo zikabana bashuka, bamwe hari abo twabonye bagombwa imikindo kubera ko ngo banyweye, turabazi twagiye tubumva. So rero usanga alcohol cyane zigiye zijyanye cyangwa se ibintu bijyanye n'inzoga zirimo alcohol nyinshi, navuga ngo benshi cyane zirabimpakta mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, zikabahombya, zikaba zatuma hari byinshi cyane batabasha kwitaho, ahubwo wa mwanya wo kunywa inzoga ukica akazi kabo. So rero ni ikintu kibi cyane, ni ikintu kibi cyane. Wowe nagakwiye kuba nakabona ukoresha, cyangwa se ni ukumenya ngo nimba byaranananiye byibuzanye ngerageza mbe ndi control nimba ari icupa rimwe cyangwa se ari abiri sinyarenze, ariko asingera ku rwego rwo kubona nabaye n'ikigoryi. So rero chess ni umukino w'amahirwe cyangwa se ni imikino igaragarwamo amahirwe, aho navuga ngo hari abantu benshi cyane bagenda bakina, cyangwa se hari n'abasitari benshi cyane bagiye bakina imikino y'amahirwe bikarangira ayo batunze cyangwa se agatubutse kabo kagenda kabura yongo karagera naho gashira. So rero hari abantu benshi cyane bakina ibintu bijyanye na chess, benshi cyane bagashyiraho n'imitungo yabo ku rwego wenda rwo kubetinga ku bintu bigiye bitandukanye. Umuntu akabetinga agafata nk'icyangombwa cy'ubutaka bw'akati ngenda betinze nimundya ubutaka bwanjye mu bujyane, urumva nimba harimo n'inzabamo ahita ajya kuba umuhomeless nko muri Amerika turabazi, cyangwa se mu Rwanda tubita ngo imbobo, tujya kuba imbobo. So rero ni ikintu navuga ngo nacyo cy'impakta mu buzima bw'umuntu kiba kidakwiye kuba wowe wakishoramo, kuko ni ibintu bibi cyane. Ari benshi cyane byagiye byimpakta mu buryo bwo kuvuga ngo bagiye babyishoramo bikarangira bitabahiriye. So rero nizere ko byibuza wowe unkurikiye hari icyo wenda wigiyemo cyangwa se hari icyo ukuyemo, nimba byibuza hari icyo navuga ngo cyakugize imbata muri ibyo, agerageza kuba wakitandukanya burya n'abantu bakibikoresha. Buriya iyo ushaka gukira ikintu wirinda no kuba wabana n'abakirwaye, benda ka tubivuge gutyo. Nimba nk'inzoga wikunda kugira inshuti z'abantu banywa amayoga, ukunda kujyana connection n'abantu bazinywa, ahubwo wowe nimba mwanazigiranaga iga kuba mwatandukana. Ntabwo gutandukana no kuba mutandukane mu bushuti oya, ahubwo nimba kubwiye ati gutya na gutya duhurira ahantu umugorere kamwe, wowe tushaka uburyo wishakamo imbaraga byibuze ahantu ntuhagire. Nimba hari umuntu ukubwira ngo Kigali wenda ubarizwamo, akaba arimo umuntu ukubwira ati ibi bintu ni sawa bikatire, wowe umenye ko uriwe, umenye ko wakora igikwiye kitatuma kikwangiriza ubuzima ndetse n'ahazaza hawe. So rero nizo update twe twiberemo turi kwivugira, biba biri kugenda bivugwa hirya no hino, ariko tugereranyije n'utu dupate dutatu twari turimo turavugaho gatoya. Ngiye wari kukugezaho iki kiganiro Sky menye, nimba utarakora subscribe ndakwibutsa kugenda hasi gakanda ndetse subscribe, tukajya dukomeza tugenda tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. See you next time.